ndetse no mu ijuru kubana karamata mu bugingo bw'abiteka. Abavandimwe ni benshi ndetse n'ababyeyi babo babateye inkunga ngo bubakurwa bo babiri batsinze ibishuko byose n'amagorwa yo mu isi ntihazagira utuma batana mu rugo rwabo. Urugo rwezwa n'Imana urubyarira rutanga abasambanyi bose izabacira urubanza. Ndabasaba bumva mwese mutarabona abafasha cyo nimuve ku buriro mutarubaka ingo zanyu. Urugo ruhirwa cyane rwubakwa na Nyagasani mwembiri mu mwisunga azabitabaza ryanyu amenye ingorane zanyu n'intege nke zanyu zose mumugire nyambere mwemere mugengwe nawe. urugo ruhirwa cyane rwubakwa na Nyagasani mwembiri mu mwisunga azabitabaza ryanyu amenye ingorane zanyu n'intege nke zanyu zose mumugire nyambere mwemere mugengwe nawe. Kubana karamata mu bugingo bw'abiteka ntihazagira utuma mutana mu rugo rwanyu. Mumugire nyambere mwemere mugengwe nawe. Ubukwe n'umuhango wera w'Imana uko mwatangiriye mwegeri ushushanya igihe Yesu azaza mu isi aje kujyana umugeni we. Tubifurije imigisha iva ku Mana urugo rwanyu ruzaba ijuru rito muzabyare kandi muzaheke muzayoborwe n'Umwuka wera. Tubifurije imigisha iva ku Mana urugo rwanyu ruzaba ijuru
mufashanye mushire hamwe Imana izishima kandi izamwenyura nimugendera mu bushake bwayo tubifurije imigisha iva ku Mana urugo rwanyu ruzaba ijuru rito muzabyare kandi muzaheke muzayoborwe n'umwuka wera tubifurije imigisha iva ku Mana urugo rwanyu ruzaba ijuru rito muzabyare kandi muzaheke muzayoborwe n'umwuka wera abavandimwe mwarushinze uyu munsi mutangiye ubundi buzima bushya muzihanganira Kristo ni umwe twese kandi turi bamwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen. Nongeye gushimira Nyagasani Mwami ngushimiye ku bwiza bwawe uhora utwigaragariza buri gihe ngushimiye ku rukundo rwawe uhora utwigaragariza buri gihe ngushimiye yuko ari wowe Mana nyamana ari wowe ushobora byose. Iyi gahunda turimo uyu munsi ni wowe warayiteguye kuva kera ariko twebwe ntabwo twari tuzi umunsi wariho Mwami wacu twizeye neza ko abamarayika barahangaha uruhande rwacu abaribo bari buduhereze byose icyo kunywa n'icyo kurya abaribo bari buze kutuyobora. Ubwo turabigushimiye uyu munsi turawuguhaye abari wowe uwutagatifuza abari wowe uduheranwa amahoro tubigusabye ku Mwami wacu Yesu Kristo amen. Imana amashyirahamwe y'urukundo kuri Nyagasani mwagize urugendo rwiza abaturutse Nduga abaturutse rwabaye ruhire ibwishaza nabwo hari abahaturutse data ati kwakira urungano Imana nabusanze kandi nta mbogamizi zihari asigaye dukomeze tuganire kugira ngo rero muri aka kanya rero ko uyu musore yavikura kiriya kibindi azumvise irengetse nakwigira bino asoma wumva ongera wumva ubu mu mahangare wacu neza neza unyegera urabagwa neza ati kandi nushira impumu impirenga dukomeze tukaganirira umubyeyi yadiriye nawe ati impumu nazishize nkigera ibugoyi kwa Kamuzinzi ka Rusagara ati ahubwo mfite icyo kuganiriza ababyeyi n'ikaze da urakoze cyane mufite wabutubwira nta kibazo urakoze cyane bigira ijambo waje niteguye rwose urakoze cyane umuryango kwa François twaje rero tuje kubasura tubagendereye ariko ku buryo budasanzwe ariko by'ubucuti nkuko nabikubwiye bushize nje gusaba irembo mukanariduha uyu munsi rero nkuko twabisezeranye wagize uti kuri no tariki n'ubundi nzaba mfite abashyitsi uzaze umuryango wanyu mugari namwe n'umuryango wanyu mugari musaba umugeni naje gusaba umugeni rero KANZAYIRE Grathia yakugira Imana rero iyo ibirori bihuye byose ari byiza ntabwo ari bibi ni byiza amata abyara amavuta ibyo niko twabisanze kandi wibuke ko dufitanye amasezerano mu miryango yombi ko ntacyo muzaburira mu muryango wacu kandi ko natwe ntacyo tuzaburira mu muryango wanyu
mbaye ngushimira igisubizo cyane za gahunda nyinshi zinyuranye nk'izi ngizi sinzi niba wakwihangana tukazakumenyesha ukazagaruka mu kwezi kwa 10 yenda zavatse tumaze kuzibona niba wabyihanganira simbizi urambwira hariho ba nyirasenge wihangane gatoya uremera kwihangana ndabyemera rwose kanone niba ari umuryango niba uko mwicaye aho ngaho ku musitari wa mbere mu ndabazi ntacyo nabanega ariko rero umubyeyi acumura yicaye yenda inyuma yawe hashobora kuba hari uwagize amakosa ikambabaze niba babyumva nk'uko nawe ubyifuza wihangane ati barahangaha ati bafite uburenganzira 100% kuri we niyo mpamvu ngomba kubabaza nikaze da tubana tubonye tutawe mu mugeni so mutanga turamutanze ndumva imiryango yombi irasangamo kandi bigaragaye ko nta cyaha mufite kuri uyu muryango wa Munyakazi none rero muvandimwe wasabye irembo urarihabwa uraryemererwa none kuri uyu munsi ukabuje gusaba ndagira ngo nkumenyeshe ko mu izina ry'umuryango wa Munyakazi no mu izina ryanjye bwite tukwemereye umugeni murakoze cyane nibyo bigezweho gukorera mu biraro batya bakayihereza ikamurisha ubundi ikamwa idatera imbere murakoze cyane uracyafite umwanya ubwo nibyo nakubwiraga rega ibikurikira n'inkwano kandi uzi ko hazamutse umukobwa hamanuka n'inkani ibyo ngibyo hasigaye umwanya n'uwawe uracyakomeza iracyari ihagazeho abeze mu muco wa kinyarwanda nta muntu wikosha nagira ngo mumposhe nyuma mbakwere iwanyu nuko namwe musanze mukuru iwacu umwanya uracyari uwawe kwera nk'uko musanzwe mukwa nk'uko dusanzwe tuzi ko abakobwa bacu bari iwanyu nkwere nawe nk'uko uzi ko umuco wacu uteye kadasohoka ko iyo waje wacu tugukosha nanjye wankosheje ni nk'iwacu dukwa tunakosha inka turabatunzi rwose shishira impombo ubona zindukaga amahirika mu gitondo kare njya mu rwuri nahabonye inka dusanzwe dukosha zisa nkaho zigana ibuga ry'iwacu ubwo umutahira arambaza ati se izi nka nziha ikaze ndavuga nti sigaho kubanza kuziha ikaze mbanze ndebe kuko niba ari inka dusanzwe dukosha zitegereje mbona ni inka rwose zidafite ikibazo mbona ni inka zizira ururenge ndavuga nti ziha ikaze ibyazo ndabimenya nyuma ubwo ngeze aha ngaha rero umubyeyi ijambo avuze ndibwira ko bihuje n'izo nka twakiriye ziri mu zindi uko biri kose ni inka zikuri umugeni wacu andi makuru ahari umutahira agejejeho mu madakika makeya ambwiye ko imwe muri zo araza kuyivuga mu mazina mu madakika araza yari irimo ishokana n'izindi ibi bya inyana ebyiri z'impanga ubwo ni amashyaka hirya y'ibyo rero ndibwira ko wantoje kumenya amatungo maremare nk'uko turi abatunzi iwacu ahubwo nagize amakenga usanzwe uzingira umubyeyi adiriye ngo yaje asaba umugeni twaba tugwishije ishyano ariwe waje kwisabira mushiki wanjye Grathia urumva iryo renga ugira ko umuntu nsanzwe mwizera kandi nsanzwe nzi ko agera mu nka akaza ambwira uko zaramutse akampa amakuru meza ayo makuru ndayemeye ari none ndagira ngo abana mumpora amata doreye neza zampandu zirimo
Sayidi, urumva ko umuryango ukwakiriye neza n'inkwano turajishimye, ariko ntagira nkubaza wa musore wahoze uvuga ari mu kazi, yaba yarazindutse, yaba ari hano hafi, abaye ari hafi wamubwira. Wowe wagiye wanyu hakiri kare se wakabyara kandi niyo wakoze. Yego, ujye renga warimpaye ariko aho byano bisa nk'ibyansi maze koga ni n'umukobwa jana aho ari ni ku ruhimbi aho abakorera imirimo ya buri munsi acunda abo inyegamo imirimo yose buri munsi niho ayikorera. Ati rero atarumva amashyi n'impundu bimuhamagaza kuri iri buga ntabwo yamusanga. Bati ababyeyi bakureze ubaguranye abandi senge mukuru ni bavuze ati tuzahora tugusura. Giye ushaka kumva ndi kubibuka kugira ngo nayange nka musaza wawe twatoranye twondo datara hari ngo biguhamirize agushyikirize uwaje gusaba nawe agushyikirize uwayo yaje agusabira. Ni rero Musayidizi waje kwa Munyakazi usaba irembo, irembo raryemererwa. Uyu munsi ukaba waje gusaba umugeni baramukwemerera, ari we witwa Grace wakoye. Hano turazishima. None rero Grace asabye ndagira ngo mugushyikirize nguyu Musayidizi, noneho rero aragushyikiriza wanyu nawe mwigeze muganira. Urabyemera? Kamane gushima Afande byo ndabona bitoroshye. Niba ntaza kubara no gutera rugondo bitugu ariko reka kuvuga cyane. Ira cyo cyari. Hasi rero. Agarari aho kureba neza. Tuzana inzoga tuza kumusaba, tuza gusaba ireba, tuza izindi tuza gusaba, baradukosha turabakwiye. Yewe mukobwa ukuntu ari mwiza, mbanze nsaba abantu imiryango yombi kumpera amashyi kuko uzi kurambagiza. Ndi buvuge byinshi, urukundo rarufite, urukundo nawe ararufite, kugira ngo tubishyikirize. Muze tuvuze impundu ingoma
usamata yamatera agahinda n'amanyaga adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe ye mumburize ye nimumburize babyeyi ye nimumburize bakobwa ka